Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana, umwanya utugwa neza, umwanya dukunda, umwanya twunguka. Ijambo ry'Imana turarikunda kandi tuzakomeza turikunde, kubera ko n'ibyo kurya by'ubugingo ni umutsima utera imbaraga udufasha mu rugendo turimo, urugendo rujya mu ijuru. Ijambo ry'Imana rero tugomba kurikunda tukarigirira inzara, inzara n'inyota by'ijambo ry'Imana, kandi Imana nayo birayinezeza. Tugiye kumva rero ijambo ry'Imana Imana yampaye uyu munsi, ariko mbere yo kurisoma reka tubanze dusenga. Imana Mana, turagushima ku bw'umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye cyane, umwanya wo kumva ijambo ryawe Mana. Turinginze kugira ngo Mwuka Wera yururuke aze aganze imitima yacu, kugira ngo duce bugufi dutege amatwi icyo tubwira Mwami, kandi nitwumve ijambo ryawe uyu munsi, ntitwinangira ahubwo twumvire dushyire mu bikorwa icyo ridusaba, kugira ngo turusheho guhesha izina ryawe icyubahiro. Nanjye rero watoranyije Imana kuvuga ijambo ryawe nciye bugufi, Mana ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino ubane natwe udufashe rero, icyubahiro cyose tugihaye wowe, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen, amen. Tugiye kuganira ku ijambo ry'Imana nahawe rero mu minota itari myinshi cyane. Nk'uko mubizi, nk'uko mubimenyereye, mu muhamagaro Imana yampaye ni uwo kubasangiza ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana tukarisoma ku buryo buhagije, rikaba muri twe rigwiriye. Ijambo ry'Imana tujye turyumva uko ryanditse muri Bibiliya, kandi ritwemere tuyobore, kubera ko niyo ryayoboye abatubanjirije. Kandi nk'uko tubizi, abagendeye mu ijambo ry'Imana, abaryubashye, abaryumviye, abo bose bagize iherezo ryiza. Ariko abarikesheje, abarisuzuguye, abanze kumvira ijambo ry'Imana, ntabwo bagiye bagira iherezo ryiza. Icyo twifuza rero ni ukuzagira iherezo ryiza. Icyo twifuza ni ukugira imibereho myiza ihesha Imana icyubahiro, imibereho myiza iyobowe n'ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rero turarisoma mu kuva igice cya 20, turahera ku murongo wa mbere, tugende turangize icyo gice, tugere ku murongo wa 26. Urumva ko ni ahantu harambuye, utega amatwi kandi ni amagambo akomeye tugiye kuvugaho. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Imana ibwira Abayisraheli amategeko 10. Imana ivuga aya magambo yose iti: ndi Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa, mu nzu y'uburetwa. Ntukagire izindi mana mu maso yanjye. Ntukiremere igishushanyo kibajwe cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru mu ijuru, cyangwa hasi ku butaka, cyangwa mu mazi yo hepfo y'ubutaka. Ntukabyikubite imbere, ntukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Mpora abana gukiranirwa kwa ba se, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Nkababarira abankunda, bakitondera amategeko yanjye, nkageza kubuzukuruza babo b'ibihe 1000. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubara nk'utacumuye uvugira ubusa izina rye. Wibuke kweza umunsi w'isabato. Mu minsi itandatu ujye ukora, aba ariyo ukoreramo imirimo yawe yose, ariko uwa karindwi ni wo sabato y'Uwiteka Imana yawe. Ntukagire umurimo wose ukoraho ubwawe, cyangwa umuhungu wawe, cyangwa umukobwa wawe, cyangwa umugaragu wawe, cyangwa umuja wawe, cyangwa itungo ryawe, cyangwa umunyamahanga wawe uri iwanyu, kuko iminsi itandatu ariyo Uwiteka yaremeyemo ijuru n'isi n'inyanja n'ibirimo byose,
akaruhukira ku wa karindwi nicyo gituma Uwiteka aho umugisha umunsi w'isabato akaweza. Wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Ntukice, ntugasambane, ntukibe, ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe, ntukifuze inzu ya mugenzi wawe, ntukifuze umugore wa mugenzi wawe cyangwa umugaragu we cyangwa umuja we cyangwa inka ye cyangwa indogobe ye cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Abantu bose bumva za nkuba zikubita, babona ya mirabyo irabye, bumva ijwi rya hembe, babona wa musozi ucumba umwotsi, babibonye bahinda umushyitsi bahagarara kuri. Babwira Mose bati, bari wowe utubwira niho turi bwumve, ariko Imana ye kutubwira tudapfa. Mose abwira abantu ati, nimuhumure kuko Imana izanywe no kubagerageza no kugira ngo gutere ubwoba kwayo uhore imbere yanyu mudakora ibyaha. Abantu bahagarara kuri. Mose yigira hafi y'umwijima w'icuraburindi Imana irimo. Uwiteka abwira Mose ati, uko abari ko ubwira abayisiraheli uti, ubwanyu mwiboneye ko mbabwiye ndi mu ijuru, ntimukareme izindi mana ngo muzibangikanye nanjye, imana z'ifeza cyangwa imana z'izahabu ntimukazicurire, undundire igicaniro cy'ibitaka ugitambireho ibitambo byawe byoswa n'ibitambo by'uko uri amahoro, intama zawe n'inka zawe. Aho nzibukira izina ryanjye hose nzazaho uri nguhe umugisha, kandi nunyubakira igicaniro cy'amabuye ntuzacyubakishe amabuye abajwe, kuko nukimanikaho inyama nukimanikaho icyuma cyawe uzaba ugihumanije, kandi ntugashyire uhuriro rw'amabuye ku gicaniro cyanjye ngo ucyurire, kugira ngo ubwamburi bwawe butakigaragariraho. Twakira ijambo ry'Imana. Mena. Iri ni ijambo ry'Imana dusomye twari turizi. Mu by'ukuri twari turizi, ndumva amategeko y'Imana mwarimu yazi yose, n'abatari bayazi barayumvise, n'abari batangiye kwibagirwa barayibukijwe. Ariko ahangaha naho Imana yabwiye Abayisiraheli amategeko cumi, Imana ubwayo iri kuvugana n'ubwoko bwayo, iri kubabwira amategeko cumi. Byari ibintu biteye ubwoba. Mwabyumvise ko n'Abayisiraheli ubwabo nabo bagize ubwoba, babwira Mose bati, tubabarira wari wowe utubwira kuko Imana iduteye ubwoba. Bene Data aragira ngo mbabwire ngo Imana iteye ubwoba, nubwo abantu batabiha agaciro, nubwo abantu babikerensa, ariko Imana iteye ubwoba. Imana irakomeye. Aha rero yari imubwira ubwoko bwayo amategeko ico, iri kubabwira uburyo bagomba kuyubahiriza, iri kongera kubereka gukomera kwayo, iri kongera kubereka imbaraga zayo, kongera kwibutsa ibyo yabakoreye, kwibutsa aho yabakuye kugira ngo bayubahe. Bene Data, tugomba kubaha Imana kubera ko natwe hari aho yadukuye. Imana ishimwe. Hari ibyo Imana ikora bikagaragara bigafatika, hari ibyo Imana yadukoreye. Mwene Data, hari ibyo Imana yagukoreye. Tugomba kubizirikana. Hanga Imana yarimo ibibutsa, ni njye Uwiteka wabakuye mu gihugu cya Egiputa, mu gihugu cy'uburetwa, aho mwari mumerewe nabi, aho mwari mubayeho nabi, mukubitwa, mukoresha imirimo y'agahato, ndahabakura mbakuza amaboko yanjye akomeye. Ntihakagire izindi mana mu maso yanjye mukorera, ni njye Mana yabakoreye ibikomeye. Nta mpamvu, ntimuzambanyikanye, ntimuzareme ibindi, ntimuzagire ibindi bupfu
kwipfukamira arimo arabibutsa. Imana irimo irabibutsa, Imana ibabwira amategeko. Ntimukagire izindi mana mu maso yanjye, ntimukwiremera ibishushanyo bibajwe ngo cyangwa igisa n'ishusho yose iri hejuru cyangwa iri hasi ku butaka cyangwa iri hepfo irimo cyangwa mu mazi hepfo y'ubutaka. Ntimukabyiye kubita imbere, ntimukabikorere, kuko Uwiteka Imana yawe ndi Imana ifuha. Imana irafuha, mubimenye, dusenga Imana ifuha. Ntishaka kwibangikanya n'ikindi kintu, irafuha. Imana itugirire neza, ni Imana ifuha. Ngo mpora abana gukiranirwa kwa ba se, nkageza kubuzukuruza n'ubuvivi bw'abanyanga. Imana idufashe cyane. Nari mubwira ubwoko bwayo, navuga ati ndi Imana ifuha, mpora abana gukiranirwa kwa ba se. Ni ukuvuga ngo bantu bajye bitonda cyane, shobora gukora amakosa ukabuteje akaga abazagukomokaho bose. Ikibazo gikomeye, ushobora gukora ibyaha, ushobora gukora ibyangwa n'Uwiteka, ushobora kubabaza Imana ukabuhemukiye umuryango wawe wose, abazagukomokaho bose bakazahora n'ipfunwe ryo kwitwa abawe kubera ko warahemutse. Imana itugirire neza. Ahantu harakomeye cyane, watekereje usanga hakomeye. Ushobora gukora ibyangwa n'Uwiteka ukabuteje umuvumo ku muryango wose, bazagukomokaho bose, abana bawe, abuzukuru, abuzukuruza, ubuvivi, icyo gisekuru cyose kikaba ari iki? Ari ikinyamuvumo. Imana idufashe cyane. Ariko umurongo ukurikiyeho ngo nkababarira bankunda bakitondera amategeko yanjye nkageza ku buzukuru babo b'igihumbi. Amina. Ariko niwubaha Uwiteka ukubaha amategeko y'Imana ugakorera Imana ukayubaha, uzabura umunyamugisha, n'abagukomokaho bose bazaba abanyamugisha. Nahakunze cyane ahangaha, abazagukomokaho bose, abana bawe, abuzukuru, abuzukuruza w'ibi ng'ibihigihumbi, abo bazitwa abanyamugisha. Bene data, twijye gukora neza, twijye kubaha Imana, twijye kubaha Uwiteka, twijye gukora ibyo Imana ishaka kugira ngo turage umurage mwiza bazadukomokaho, tubarage umugisha uva ku Mana. Dukore ibituma Imana itwishimira kugira ngo Imana yishimire n'abazadukomokaho. Ni ibintu byiza cyane. Imana idusobanurire gukora ibyiza ukarangwa n'ibyiza, abagukomokaho bakaragwa ibyiza, bakaragwa imigisha, bakaba abanyamugisha. Iki nicyo twagaharaniye nk'ababyeyi, twabiharanira gukora neza, gukora imirimo myiza, kurangwa n'urukundo, kubaha Imana, kubaha amategeko yayo, gukorera Imana kugira ngo n'abazadukomokaho bazagendere muri uwo murongo, bazagendere muri iyo migisha. Imana idufashe cyane. Aha ngaha Uwiteka arimo abwira ubwoko bwe amategeko. Ntukavugire ubusa izina ry'Uwiteka Imana yawe, kuko Uwiteka atazamubaraho nk'utacumuye uvugira ubusa izina rye. Kuvugira ubusa izina ry'Imana, abantu barahira Imana buri kanya kandi rimwe na rimwe banabeshya, ni ikibazo. Imana irakomeye, Imana iteye ubwoba. Imana ishimwe yaduhaye Yesu. Yesu aduhuza n'Imana. Amahirwe dufite ni uko Imana itubonera mu maraso ya Yesu, tukagirirwa imbabazi ku bwa Yesu. Ariko ubundi Imana iteye ubwoba. Yesu yarakoze kuba umuhuza wacu n'Imana, yarakoze. Imana itugirire neza.
wibuke kweza umunsi w'isabato. Nuko uvuga ngo munsi w'isabato, munsi w'Imana, munsi wa guterana, munsi wo kumenya ko minsi yose ugomba gukora ariko ukagira umunsi wahariye Imana, ukajya mu materaniro nk'uko nguko. Imana ibahe umugisha ko mwaje mu materaniro, mubashe umunsi w'Imana. Aha wenda benshi babijya b'impaka cyangwa se bakavuga byinshi, kubera ko umunsi w'isabato umunsi nyine Imana yaruhutseho. Hari abaweza nk'ukuri ni byiza, ariko uyu munsi natwe duteye naho tugasenga ni umunsi w'Imana, munsi w'umwami. Ngira ngo rimwe nigeze gusobanura nkoresheje ijambo ry'Imana aho byavuye, munsi w'umwami hariho intumwa zateranaga nyine Yesu nyine akimara gusohoza misiyo ye yo kuducungura. Murabizi ko nyine yazutse kuri uyu munsi bisi wa mbere w'iminsi irindwi niho yazutse nyine. Noneho intumwa ze rero mu gutangira itorero bagaterana nyine ku munsi w'umwami. Nuko byaje munsi w'umwami Yohana kugirwa batuma aravuga ati ku munsi w'umwami nari mu mwuka, munsi w'umwami. Ehe, tugomba kubahiriza kuko nibwo itorero ryatangiye kandi rikomeza gutyo, kandi natwe turi mu murongo w'intumwa, turi mu munsi w'umwami. Nta rubanza rero ruturiho, tugomba kubahiriza. Imana ishimwe. Ku murongo wa 12, wubahe so na nyoko kugira ngo uramire mu gihugu Uwiteka Imana iguha. Hano harimo ibanga. Kubaha. Kubaha ababyeyi, urumva harimo ibanga ryo kurama. Niba ushaka kurama, ukaramira mu gihugu Uwiteka guha, ukabaha amahoro, ubaha so na nyoko. Ni Imana yabivuze. Imana ishimwe. Kuko Imana ijya kukurema, yakoresheje so na nyoko. Barakubyara. Ni nayo mpamvu harimo ibanga. Kiyo wubashye kubaha so na nyoko, ugira amahirwe menshi mu buzima, ubaho neza. Babyeyi baguha umugisha. Umugisha wa kibyeyi ubaho. Imana ishimwe. Hari umugisha utangwa n'Imana, hari umugisha utangwa n'ababyeyi, hakaba n'umugisha utangwa n'abakozi b'Imana. Iyo migisha yose tuba tuyikeneye. Imana ishimwe. Ntukice cyaha kibi cyane Imana yanga urunuka. Ntugasambane, Imana ibyanga urunuka. Ntukibe, Imana irabyanga cyane. Ntugashinje ibinyoma mugenzi wawe. Ntukifuze inzu ya mugenzi wawe. Ntukifuze umugore wa mugenzi wawe, cyangwa umugaragu we, cyangwa umuja we, cyangwa indogobe, cyangwa ikindi kintu cyose cya mugenzi wawe. Mu yandi magambo, ntukagire ishyari. Ntukagire ishyari mugenzi wawe ngo wumve ikintu afite uracyifuje ku buryo byakuviramo no kumugirira nabi. Oya, Imana ibyanga urunuka. Imana idufashe cyane. Ibyo ni Imana yabivuze ibibwira ubwoko bwayo ku murongo wa 18. Ngo abantu bose bumva za nkuba zikubita, babona imirabyo irabya, bumva ijwi rya hembe, babona wa musozi ucumba umwotsi, babibonye bahinda umushyitsi, bahagarara kure, babwira Mose bati bari wowe utubwira, niho turi bwumve, ariko Imana ye kutubwira tudapfa. Imana iteye ubwoba. Ijwi ry'Imana ryaravuze, bantu barahindagana, umusozi bawuntu uracumba umwotsi, ntubazirakubita, imirabyo irarabya. Imana irakomeye. None icyantangaje ngo n'ibyo babwirwaga babaye nk'abatabyumva kubera ubwoba, babwira Mose bati tubabarira bari buvuga. Imana irakomeye. Uwiteka abwira Mose ati
uko bariko ubwira abayisiraheli uti ubwanyu mwiboneye ko mbabwiye nti ndi mu ijuru, ko mbabwiye ndi mu ijuru, ntimukareme izindi mana ngo muziha muzibandikanye nanjye imana z'ifeza cyangwa imana z'izahabu, ntimukazicurire. Igaruse kuri cya kindi, ni imana ifuha ntishaka ko tugeranya n'ikindi kintu, ntishaka ko twakwiringira ikindi. Oya, twiringira imana yonyine ifite imbaraga. Ni imana ishobora byose, ni imana izi byose, ni imana ikomeye, ni imana ibera hose icyarimwe, ni imana itarobanura ku butoni. Nta mpamvu rero, nta mpamvu yo kwibangikanya, nta mpamvu yo kwishikanisha ku bindi, nta mpamvu yo kwiyambaza ibindi. Oya, irihagije, imana irihagije. Tuyiringire irihagije. Icyo ishaka ni uko tuyikorera. Ahangaha yaravuze ngo wowe wakira igicaniro, ishyiraho condition. Imana ni imana igira amabwiriza, igira amabwiriza tugomba kugenderaho, igira amabwiriza tugomba kubahiriza, amabwiriza ari mu ijambo ryayo. Rero ikibabaje mu minsi ya none ni uko abantu banyuranya n'ibyo Imana ishaka, abantu bakanyuranya n'ibyo Imana ibabwira, ibyo Imana idusaba si byo dukora, abantu bishyiriyeho izindi gahunda, abantu bayobotse ibindi. Ni ikibazo gikomeye. Ariko ubundi ni Imana igira gahunda, ni Imana igira amabwiriza, ni Imana itwereka ko tugomba gukora ibintu, ikatwereka ko twabigenza. Ariko mu gihe cya none ntabwo abantu bashaka kumvira Imana, ni ikibazo. Imana ifitanye urubanza n'ubwoko bwayo budashaka kugenda nko kwivuga, budashaka kugendera mu ijambo ryayo, ni ikibazo. Ariko bene data, twisubireho tugende nk'uko Imana ishaka, tugende nk'uko Imana ivuga, tuyoborwe n'ijambo ryayo. Ibyo ijambo ryayo bidusaba gukora, uburyo dukora, ibyo ijambo ritubuza tubireke, ni uko nk'uko byagombye kugenda. Bene data, Imana ibaha umugisha. Aya ni amategeko Imana yabwiye ubwoko bwayo, bahinda umushyitsi, bagira ubwoba, kuko Imana yabivuze ari seriye. Imana ni seriye, Imana ni seriye, yivuze ibivuze. Ni Imana ifuha, tureke kuyibangikanya. Ni Imana ifuha, tuyiyoboke, tuyikorere, tuyivugire, tubahize amategeko yayo rwose pe, kugira ngo tubashe natwe kubaho neza nk'uko bimeze. Mwakoze kumva ijambo ry'Imana. N'abazarikurikira kuri Kwizera Yesu TV, namwe Imana ibaha umugisha. Turabakunda cyane, kandi nidukomeze gusenga, dusengerana kugira ngo ubwami bw'Imana burusheho kwaguka. Reka dusenge. Mana, turagushimye kubwo ijambo ryiza utubwiye. Iri ni ijambo rikomeye, ijambo rivuga amategeko yawe Mana. Mwuka wera dushoboze kuyubahiriza Mana. Ni ukuri tugende kuko ijambo ryawe rivuga Mana. Duce bugufi tugende mu mabwiriza yawe, kuko nawe witeguye kutugirira neza. Ni ukuri kandi ntacyo tugushinja. Warakoze Mana no kuturinda kugeza aya masaha. Warakoze kubwo ibyo byose dukorera Mana. Natwe dushoboze kukubaha no kugendera mu bushake bwawe. Urakoze rero. Reka iri jambo riherekeshe imirimo n'ibitangaza, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Yesu niwe nshuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sima.